Uwamenye amakuru bwa mbere ko Umulisa Anita w'imyaka 24 y'amavuko kabyaho umwana akamuta mu bwiherero bwaho batuye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Gacurabwenge mu kagari ka Gihinga ni musaza we arasobanura ko akibimenya saa 8 z'ijoro tariki 2 z'uku kwezi yahise ajya kutabaza inzego z'umutekano hari saa 8 saa 7 n'igice zishyira saa 8 yego nasohotse hanze nk'ibisanzwe mperekeje umudamu agiye hanze akise ajya ku bwiherero avayo tusubira mu nzu umuntu asa naho agiye gufatisha ngo yongere asinzire ngiye kumva numva ku rugi rw'inzu nini barafunguye funguye amanuka gato ku bwiherero nawe akibugeramo numva akana kararize kagahinje karize umudamu niwe wabyumvise mbere yanjye nanjye ngiye kumva numva ndabyumvise umudamu ubwo bwahise bamwica aba aramfashe ati nyamunota barahakiri kare ati ko numva akana kagahinja karira kandi nkaba nabonaga mushiki wawe afite ibimenyetso by'umuntu utwite tubwira ni wari ubizi neza yego urumva ngiye kumva gatoya numva ikintu kidumbuye mu bwiherero kidumbuye mu bwiherero nanjye umutima wahise undya ndasohoka nk'isohoka undi yahise akubitaho urugi rwinjira mu nzu yabo mba ndakomanze banga gufungura nkubita icyugi cyane bagira ubwoba baba barafunguye ngeze imbere gatoya nsanga mushiki wanjye ari n'amaraso menshi nisani ibintu ukoze kuko ni ukuri utaye umwana muri wese ko ndeba suri n'amaraso niba utamutaye muri wese ari hehe ayo maraso arakora iki ngize ukuri ahita aratete oya oya nta byabaye nabwira ntuke ntacyo njye tuvugana reka njye kuri polisi nicyo kiri bugire gute kiri bubikemure uyavuga ko nyina Mukandori Catherine ari we wafashije mushiki we kubyara ariko nkashaka kugira ikintu nibwirira ababyeyi babyeyi niba ubona umwana wawe afite ikibazo gerageza buryo ki umufashe agenda ajye mu nzego zo kwa muganga bamufashe niba nanatwite ubimenye ariko kugira ngo kuri ikibazo icyaha nka kiriya cyane ndakijya kugufungisha kuko nk'ubu magingo aha ngaha ari muri gereza mama ari we mama we nk'ubu ari muri gereza bamutwaye yego bajya kumunagamo bari kumwe yabyariye mu cyumba cyiwe yego yabyariye mu cyumba cye wumva ibyabaye byose byabaye bari kumwe Divina Rwedo wano wigeraho Umulisa abanaga na nyina umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gacurabwenge Umugiraneza Marita yahamyaga ko uwo mukobwa abya umwana akamuta mu bwiherero agishakishwa ndetse umwana yari yamaze gukurwamo yapfuye bitegura kujyana umurambo mu bitaro kugera ubu ntago muri urwo rukerera ntago twagize ahantu tumubona nta n'ahantu twatekerezaga hano hafi y'abari ariko turatekereza ko hari nk'ingo yahise ajyamo hafi aha twabanje kwihutira gushaka umwana wari wajugunywe muri wese ariko n'umukobwa nawe tugiye gukurikizaho ntekereza turi bumubone ari hano hafi mu baturanyi mu gihe Umulisa ubuyobozi bwavugaga ko agishakishwa nyina Mukandori Catherine Ribu yari yahise imuta muri yombi Daniel Dushimumuremyi mu karere ka Kamonyi.